Nari mvuga ngo anta ni igihe cyose matariki ya FIFA yemerimo na gifite championnat yeza hagaze no kuvuga ngo amakipe yacu ajye yitegura gukina imikino ya gifuti ubwayo biremewe ko urwanda rushobora kujya gukina muri Nigeria cyangwa muri Maroc umukino wa gifuti icyo gihe bitwara n'urugendo niki bitwara icyumweru cyose no ngo niba amavubi warahamagaye azakina muri Nigeria nko kwa gatatu akagaruka kuwa gatanu ahubwo twara hafi ibyumweru bibiri ko ntago bagaruka ngo bahite bijye mu makipe champion ikomeze n'urugero ubwo rero byumweru bibiri amakipe azajya akina ariko ntagashya kaba mu Rwanda byumweru bibiri ni byinshi cyane ntabwo kuva Uganda amakipe ngo arimo guhura ubwayo ok seng irimo gukina champion atangiye Mbarara City Mbarara City na URA ntaho bibo ariyo mpamvu nyine twatanze urugero Tanzania champion yarahagaze bari ku munsi wa gatanu Yanga irajya kwipima muri Zanzibar nta kipe yakwipima yo champion ntibishoboka Rayon Sport nayo ngira ngo yarizwe ayo amategeko ahari urumva itumira Dofenwari ya Congo kuzayifata nsharije byose ubwo rero Jira arabisobanuye ko ubwo se tuvuge ko n'amategeko dufite mu champion yacu nta yahari kugira ngo abantu banabyumve cyane tureke amategeko agenga champion none se nyuma y'imyaka yose champion ibaho ni gute n'amategeko igira agenga champion ibintu bitaba handi kuki biri mu Rwanda niyo kibazo nyine kugira ngo abantu banabyumve cyane ndahari ariko ukayashyiraho none se tugumeho n'amategeko ahari cyo ntikibaho kazu kurumva abantu nabyo bari bazi ariko dukurikije uko ahandi bimera ntabwo akumva mu Bwongereza bari ku munsi wa 10 ubusa akumva Manchester kinana West Ham ni nabyo naringiye kuvuga aho kugira ngo twirefere muri aka karere wenda abantu bataza kumva ko twirefera n'aba bantu bo muri aka karere kacu ariko nibo nyine duhuje kugira ngo tubyoroshye kazu kugira ngo abantu babyumve muri Espagne ntibibaho mu Bwongereza ntibubaho mu gihugu cy'Ubufaransa ntibibaho mu Budage ntibibaho mu Butaliyani ntibibaho nta hantu namwe biba n'ubudasabwa ibera hano wacu ni nayo mpamvu akenshi uzumva haza aya magambo avuga ngo hari igihe haba ubusabane muri shampiyona amakipe muri fazari akabakaniranye ariko byagera muri fazari turu bagashyira ku kiranguzo naha ngaho shampiyona isaba kubaho uhita ubyumva ko shampiyona isaba kuba ari ikintu cyubashye ugiye kubifata ukabisanga ntiwaburi kure no kuri apeli ntiyatinyuka kubwira ahise kigali ngo no dukine icyo nibyo ntibishoboka ntibishoboka apeli ntiyatinyuka kiyovu ngo no dukine kuko kiyovu ntiyabyemera ibyo bintu ko yakina na apeli batarahura ikipe indi riserie ni iyi Rayon Kigali iyo match ariko amakipe mato mato ni nawe utinyira ejo bigarutse bavuga ngo hari umuntu ngo utaranasobanukiwe ahantu uvuga ngo ngo muzekiriwa ntiyatsinda ngo apeli ngo niyo yaba ari buyibasha umuntu arambwira ati ko yayitsinze se ari Muhanga arambwira ejo kuri ya sisiteme ya ndeka nihitire umuntu arambwira ati se ko ari Muhanga yitanditse bibiri arambwira ariko ngo ari muri Bugesera yitanditse kangahe se byabereye mu Bugesera ntitubizi kweri ntitwabibonaga mu kibuga donc hari amakipe utasaba amaca mikari kubera icyo kintu kivuga ngo ntiturahura iyo anje nyine bakayishyiramo ariko hari andi babwira ngo dukine akaba nta kindi gisubizo cyawe afite hari amakipe kazunga atagira igisubizo oya ni aperi ya kwatse amaca mikari ndiyo bwana ni reyo ikwatse amaca mikari ngeze amahirwe yo guhura nawe uziko hariya munyibutse Rayon Sport na aperi zakina ryari tariki ya 23 niyo match iteganijwe uwo munsi saa 12 z'ijoro nibeshye nibyo uwo munsi saa 12 z'ijoro Wydad zaba yakiriye RS Berkane iyi niyo match mbere yuko bakina Roventuit uzikina niteze urumva ntabwo ari derby muri Maroc ariko navuga ngo Berkane zabihuye ni n'umusozi na test nziza urumva izaba yagiye kwakira ikigugu gusura ikigugu mu Rwanda uzi ikintu gikomeye kuri 23 saa 12 za dore ikibazo mfite ni RS Berkane zaba yasuye Wydad siyo twa gikombe ni nayo we champion ya Maroc Berkane izaba igiye kunyagirwa kubivuga neza izaba igiye kunyagirwa iyi match ya Lyon Sport na APR ariko kugira ngo izabe mu bibare mu bibonye ntibigutunga uzabona amakipe azasubirwa ntabwo bishoboka umva n'ubudasaga Maroc izaba umva muri Maroc izaba muri Botola boba zaba Wydad igiye gusura ikigugu inafata urugendo rw'ibirometero 1000 noneho utazakora urugendo kimwe na Berkane rega
na Berkane urumva yacitabaye byagarara ku championnat cyari hasi cyane none se mu Rwanda ni wo bagomba kubaza uyu keretse no mu gutima muri Maroc bayisubitse Berkane izabugendo haburi minsi 5 haburi minsi 5 urumva bishoboka Berkane izanyagirwa niyo kitezwe nimara kunyagirwa na bamusuva ifate urugendo rurerure ruza mu Rwanda noneho wowe uzakina mu rugo anayo match gupima nziza mbere kuhura na Berkane ntuyishaka kuri karandiriye match iri ku itariki ya 23 ariko bwa budasa bwacu butari bwiza kazu sibwo bwa mbere tubonye n'umunungu oya kazu uvuga ngo uyu mwaka ni bakina ubwo bwa mbere bizabiriho bibaye n'ungunu nibyo batumenyereje kazu uvuga ngo izindi indi myaka yose iyo equipe yo mu Rwanda bagifite match internationale barayisubikaga byibura bakayibyumwero nka bibiri byo kwitegura n'ungunu wabaze nabi Berkane zazana kimye match 6 za champion. Nabaze kuva tombora yaba. Ko bamaze gukina enye. 19 bazakina na Fusiraba. Hari Fariraba na Fusiraba. 19. 23 basure Wydad. Wydad Casablanca. Wabonye ko gutsimba kwa Wydad ni umuriro irakomeye cyane. Bazarangiza match bahitabaza. Kuri 20. Wydad ambere bakina na Raja ya Derby ya baranganye. Umutoza tamwirukana. Uhe wiruka mwela kutuza warajabari wana mnishu bangirukanye jo kukwata tinze ari kumwanya akabera ariko ari yukanwe akazika mwaka Wilmot sinuwa hawa kazi yaruje machu umubirigi umubirigi na hawa kazi ararushu kwa manota kukwe bama kutsinda kujia ngafashe Raja buba rafuka wati ubugo tunganyije tujie kuburi jikome kwa kabiri nacho turamira batabari la hafi ibaze kwa bamwirukanye ataraje mu mishi yabiri yabitwabwa bya masubi yuma niba utangiye kudanabira ni kipe ibona ko bamwirukanye saa 7 saa 9 umutoza ari yabonetse uko umusimbura yamaze kuva mu biryo hacye Mark Wilmot azajya hembwa $40,000 by'amadolari buri kwezi umutoza wungirije $30,000 by'amadolari nibyo azajya hembwa bivuze ngo bano ntago bagira icyo kuvuga ngo tolerance ngo umutoza ngo yivine ngo ataka amaze kujya 5 kanda rabaka bino n'atanu ni menshi ku munsi wa 10 aba assistants bazaje bafata 30 kuba bakabiri cyose ikibazo bo barashaka igikombe kuba bakabiri nibyo uru bakabiri uyu munsi rishwa kuba ya kabiri kuri APR ariko APR niba itangiye kwirusha amanota menshi se kuba bakabiri imaze kandi rishaka igikombe nuko ngo hano hamaze kuba 5 26 kuri 21 ni impamvu barabwiye rero bati faza rishwa kurangira turi kure cyane dutabarire hafi tukirushwa 5 kugira ngo tuzatware igikombe ubwo mbihuje n'iki rero uyu munsi ibijyanye Berkane tugomba kureba Berkane turi n'ibya APR APR iritegura gasogi na Gorilla match amikare bafite match amikare rwose ariko Berkane irakina champion irakina na FUS na Wydad ariko Wydad mbere ko izikigali aho niwe mvuze ngo hari kibazo Berkane ahubwo Berkane isura Wydad isura Wydad Berkane za sura Wydad niyo match bazakina 23 twe turagira inama umunsi wa penal yo saa 9 no kuvuga ngo nituva regional kumahoro apenare yo tuzaba tugiye ntabwo tuzashaka kutabona amashusho ariko tuzaba dukurikirana ibya Wydad na Berkane match zaba ari ninjoro ninjoro saa 12 izi match zaba ziba ziri live ubwo rero nibyo nkubwiye ngo washingira kuki kuvuga ngo iwe uzakora urugendo rurerure azakina match ikomeye ko bishoboka Berkane yakavuze iti iyi match imwe muyisubitse nzayikina mvuye i Kigali ntabwo babyemera kuko muri botora genda unyagirwa harimo iminsi uvuye kuri 24 bazakina umunsi harimo bari iminsi irimo hafi 5 ntabwo babyemera muri Maroc botora ntabwo yabyemera kuko iyi match 28 ngo bazakina i Kigali kuko iyi match yo kwishyura itariki 6 muri Maroc zino match nabonye zino match zo muri champion ya Maroc Tunisia na Misiri baramaze kuzigurisha ku masite ya internet ntabwo rero bajya vuga ngo nti tuzayerekana kandi baramaze kwishyira kuri gahunda ntabwo bishoboka ntabwo bishoboka kazu nibaho nyine ubwo rero njye kugira ngo ni impamvu tuba dufite izo munyanya n'uko iwacu ubushize nk'abagize ubwo ubushize tubara iyi match ari ubwo bafite ishingiro ariko kuko bisanzwe bibaho byo guhindura nta mpamvu gusanzwe bibaho iyi match ntabwo wibuka match ya Rayon Sports na APR yabaye ngombwa ko Rayon Sports ivuga ngo tuvuye muri champion match ni taba by force igiye tubara match za yabaye se kumbaraga kazungu igiye tubara match uvyibuka kazu none se ntituzi Rayon Sports match zinga yasohotse Rayon Sports iri buzikine muri championnat bakayisubika ntituzi zo APR yagombaga gukina muri championnat bakazisubika bamara kwisubika kandi bakazi ibyumweru bibiri cyangwa cyumweru tugakenera ikipe ngo izagera mu matsinda wowe ubwa urahunga competition kandi ukavuga ngo mu Rwanda ngo turashaka ikipe icyo gihe anta zizagera mu matsinda yo bayisubikiraga mu match ukumva kubukire ngo yakinye ngo nagite kinyoni mu nzovu match amekare ngo yari yateye umubaye kandi yasabye ko basubika match yayo nabo waba wikina gutyo nurangiza umbwira ngo urashaka
ngo ikipe zikomeye zijye mu matsinda nako shoboka twa twari tunabikomeje kuri match amikare siyo zikomeye cyane twari tunabikomeje kuri match amikare tunagira inama ya makipe atandukanye cyane ikipe nka Apr Football Club isohoka buri mwaka ndetse na makipe nka Rayon Sport ayo za East Kigali tubagira inama ko niba ushaka kujya mu matsinda uzipima ku bantu bageze mu matsinda ariko ni utekereza gukina n'abantu batazi itsinda batazi no gutwara igikombe urwego rwawe simpamye neza ko bazagufasha kugukarishya kugira ngo ujye gukompeta ku rwanda mpuzamahanga niba wifuza kujya muri amatsinda kazungu lazima ujye wamugezeyo irakina na gasoje kwitegura Berkane cyangwa no kwitegura shampiyona kugira ngo abakinnyi basigaye Berkane kandi byanditse se barwo ntiwayumvishije mu rwego rwo kwitegura imikino ya Champions League biranditse mu ibaro niyo mpamvu dushaka gasoje niyo mpamvu dushaka gasoje ku munsi weje kwishyoronga isa 9 gorira kuri iki cyumweru kuri stade ya Kigali Nyamirambo biranditse rwose masabo yabyanditse mu nyamabanga y'ikipe PPR Askara bango amaso na yanje. Eh. Hey. Ngo yango match ubwo ndahari nzareba. Apera hey. Gutumira biashara. Eh? Urakoze cyane. Cega tumira. Ubushobozi. Kazashara yari garagaje rega mu rugo. Oya na biashara. Nirushi bitagohije se? Na biashara kuri Apera. Ni ipime na basigari ro ba Simba. Kazu. Eh, cha Simba ba Kazu. Azam. Kazu. Yanga nijo nabonye ari yuzuye. Kugira ngo nabonaga na ibyo. Wozi EPR akuturusha kugira ngo abantu bumve uburemere bw'ikipe bita EPR n'ubushobozi ifite no bukaka. EPR ifite ubushobozi bwo kugura umukinnyi wese ishaka muri aka karere. EPR ifite ubushobozi bwo gufata abakinnyi bose muri Simba kabashikabambika umwenda. Nta gukinisha abanyamahanga ariko APR. Nugero ndavuga baramutse bafashe politiki gukinisha abanyamahanga niyo bari basanzwe bakora. EPR ifite ubushobozi bwo kugura Simba yose ikayambika umwenda w'umukara n'umweru. Impamvu mbivuze ni iyi. EPR ifite ubushobozi bwo kuvuga ngo ikipe yageze mu matsinda runaka itarimo gukina amarushanwa mpuzamahanga yavuyemo. Ni muze dukine mu Kigali kandi birashoboka cyane. Ikayitegera ikayitunga kuri buri kimwe n'ubunugu. EPR ni ikipe ifite ubushobozi. Burenze n'ubwo amavubi ikimenyimenye. Umutoza wa ikipe ya EPR yambwa 22 by'amadolari, mashami Vincent yambwa 5000 by'amadolari. EPR ifite ubushobozi burenze ubwo amavubi ku mikoro ndugu yango. EPR ni EPR nyamukandagira mu kibuga. Agari yo gukina na gorira siyo gukina na gasoje ushaka gukompeta ushaka kujya matsinda manura intwaro kuko ubwo bushobozi urabufite AAZD uzikiyo barua ro rwandiko rusaba ntigeze numvamo impamvu irimo antana yigusubiriramo kazungu kugira ngo dukiraka ubu niyo igiye gupima APR kuri Berkane tuba dufite ibizibiti Yawe nanimvuze ngo abatarahamagawe dore mu gika cy'akabiri byiza tubandikiye barwa kazu muri iki gika tubandikiye barwa tugira ngo tubageze icyifuzo cyo gutegura imikino ya gicuti ibiri mu rwego rwo kwitegura mu marushanwa nyafrika CAF Champions League y'umupira w'amaguru APR ku itariki ya 11 gahe CAF Champions League CAF ko urumva bibeshye Confederation Cup eh bibeshye ariko ni Confederations Cup eh bo bandi ngibi matariki ngiye kazu ngiye barwa Ikipe yavuye muri Champions League ya muri Confederation. Ngiyi barwa rwose. None uyandika. Ibarwa bayanditse ku itariki ya 8 z'ukwezi kwa 11 uyu munsi turi tariki? 10. Ejo twari tariki ya 9. Ibarwa ubwo yanditse kwa kangahe kuwa mbere nibwo yanditswe. Ngiyo rwose iranditswe ni ibarwa iriho kashe ikipe ya Apr Football Club. Apr ndaje nyipangira 11 ba Simba basigaye ya ikipe imana bo kurusha gukirana. Ngiyo rwose kazo. Akaba kibeshye. Baracyo barakuba tariki muri Champions League? Kaka. Beno kakoranya mu izamu yaba arimo yarasigaye a Peterlos kabiri kuri kabiri ya gatatu nashyiraho Gadiel Michael Kamage urasimbwa uvuga kabiri kuri kabiri niyo yarasigaye Israel Patrick mwenda yaragiye teleko wabanza no musimbura we ari wasanzwe yitwa Gandera Kameta David Kameta je muri baramutanze baramurekuye yaragiye ubwo se wa mugani twahengekaho kandi umuntu twahengekahora hariya yarasuye arahamagawe inde yarasunyonye ariko ntiyabura yaragiye baramuhamagaye niyo kapiteni wungirije eh ni kapiteni wa gatatu nyirango ni kapiteni wa gatatu ubwo gatatu yabari Gadiel Michael kabiri ndahengekaho ndera Ibrahim Ame Varane Ame saracyahari Ame yaragiye e baramutije amari muri mutibwara baramurekuye nawe baramurekuye sinibwo kipe yagiyemo eh Kipe ndahengeka ndi kuri kabirira. Kabiri. Niyo kikoreka kwiyita bari gipimo. Ntabwo bari gipimo. Ko Peter Banda yaragiye. Ikipe yabi gipimo. Ikipe yabi gipimo ni Azamu. Azamu. Ifite bake mu kipe y'igihugu. Ya kinye na Yangas. Yangas ifite banga ba uco ntabahari. Eh, ariko abazahirwa bawe bose barahari. Bazahirwa barahari. Kazu. Ba Bangara. Tureke kwa Tanzania. Nabanye mukoko. Nta zindi kipe tuzizavuyemo zikomeye.
muri champions muri za champions league umubwire yanga yarayibanjemo umubwire na batanigana na APR rukabura gicu bari kinyina murandeje mwizamo bari bafite Johora numunyezamo bazamuye Deus Kaseke yaraharyamye Adem Sare Musenda Shaibu Ninja kuko tunomba ari capitaine Morocco Jesus Farid Musa Malik Mayere Makambo na Brayson iyi kimi rakomeye iyi timu aperi yayinjiza iyo aperi kwipima ho irafatika niwatumeho Yanga Afrika niwatumeho Yanga Afrika kuko Makambo Jesus Morocco mwanigana hano